murakaza neza kuri YOUHEAL na none. Mugenzi wacu yatubajije impamvu cyangwa ibintu bitera ibyo bita injereri zo mu matwi. Injereri zo mu matwi mu cyongereza bivuze tinnitus, akaba ari kwa kundi wumva ibintu biduhira mu matwi bihoraho wenda cyangwa biza rimwe na rimwe bitewe n'impamvu zitandukanye. Rero akaba ari byo ngira ngo tuvuganeho muri aka kanya. Mbere yuko tubikora rero nagira ngo nkwibutse ubanze kandi kuri subscribe niba uri mushya kuri ino channel yacu kugira ngo tuzakomeze kubana no mu bindi biganiro byiza bizakomeza kuza. Rero ubundi tinnitus cyangwa injereri zo mu matwi zishobora guterwa n'ibintu byinshi bitandukanye, harimo yuko umuntu agenda agira hearing loss cyangwa kwa kundi umuntu agenda asaza atumva neza, ubundi n'injereri nyine nazo zikazajya ziza mu matwi ye nyine agahora yumva injereri. Ikindi kibitera ni uko hashobora kuzamo ama infection mu gutwi runaka nk'umuhaha ushobora gutera injereri nyine n'ubundi. Ikindi kibitera ni trauma cyangwa kwa kundi ushobora kuba wakubise nko gutwi hasi cyangwa ikintu cyagukubise mu gutwi icyo ari cyo cyose kikaba cyagukomeretsa kuri eardrum cyangwa tempa y'ugutwi, ingoma y'ugutwi. Ikindi noneho cy'ingenzi cyane cyane ari nacyo ngira ngo dushyiremo imbaraga tumenye cyane kurusha ibindi byose ni hypertension cyangwa umuvuduko w'amaraso. Buriya umuvuduko w'amaraso nawo ushobora kugutera injereri zo mu matwi cyangwa tinnitus nk'uko nabivuze, kubera ko amaraso aba atembera mu mubiri wacu sirikirasiyo yawo. Iyo ufite umuvuduko mwinshi cyane ukabije w'amaraso urenze uri normali cyangwa urenze usanzwe w'umuntu muzima, ikintu kiba ni uko ayo maraso nyine nk'uko atembera agera no mu mutwe nyine agera ahantu hose, ariko noneho kubera umuvuduko wayo ashobora kugutera injereri zihoraho, zazi ya indi uhora wumva injereri mu matwi utumva neza, bikaba ari ibintu nyine bimaze igihe kirekire kandi bihoraho bitajya bihagarara. Ni ukuvuga ngo rero umuvuduko w'amaraso ukabije nawo ushobora gutera injereri zo mu matwi. Kimwe n'uko ushobora gutera ibintu byinshi bitandukanye, tufite video ku muvuduko w'amaraso wenda wayireba kugira ngo umenye ibintu byose byerekeranye umuvuduko w'amaraso. Ariko icyo tugomba gukoraho nk'abantu ni uko tuba tugomba kwipimisha umuvuduko w'amaraso kugira ngo turebe niba uwacu umeze neza. Rero kuwupima ni ibintu byoroshye cyane, kwa muganga ufite akamashini kawupima ushobora kumenya aho uhagaze. Murakoze cyane rero, ni icyo nagira ngo mvuge mu ncamake twihuse. Impamvu ziteye injereri zo mu matwi ni nyinshi, ariko izo nizo z'ingenzi, izo mvuze nizo zikunze kuboneka cyane ahantu henshi. Ubundi rero murakoze cyane, mukore subscribe, ubundi see you next time.